kwesura mwate pere mukarere kajyoshya kugira kwishimira kuba namwe bakozi b'Imana bene data bajya ngo dusome amagambo y'Imana Yesu ubere dusomere hamwe ubutumwa bw'isuku bwanditswe na Yohana igice cya cumi turasoma umurongo wa mbere tugere umurongo wa cumi tuze gusimbuka dusome umurongo wa makumyabiri n'irindwi turangirize kuri mirongo itatu ubutumwa bw'isuku bwanditswe na Yohana igice cumi umurongo wa mbere tugere ku murongo wa cumi usimbuke makumyabiri na karindwi mirongo itatu ni ukuri ndababwira yuko uwinjira mu rugo rw'intama atanyuze mu irembo ahubwo akurira ahandi uwo aba ari umujura n'umurezi ariko unyura mu irembo niwo mwungeri w'intama umurinzi w'irembo aramugurira kandi intama zumva ijwi rye ahamagara intama ze ku mazina yazo akazahura iyo amaze kwahura izi zose asiga imbere intama zikamukurikira kuko zizi ijwi rye undi ntizamukurikira ahubwo zamuhunga kuko zitazi amajwi y'abandi Yesu abacira uwo mugani ariko ntibamenya ibyo yababwiye nuko Yesu arongera arababwira ati ni ukuri ndababwira yuko ari igerembo ry'intama ababanjirije bose bari abajura n'abagezi ariko intama ntizabumvise ni igerembo umuntu niyinjira muri ye azakizwa azinjira asohoke kandi azabona urwuri umujura ntazanywa n'ikindi keretse kwiba no kwica no kurimbura ariko jyeweho nazanywe no kugira ngo zibone ubugingo ndetse zibone bwinshi murongo wa makumyabiri na karindwi intama zanjye zumva ijwi ryanjye nanjye ndazizi kandi zirankurikira ziha ubugingo buhoraho kandi ntizizarimbuka na hato iteka ryose kandi ntawazihumunura mu kuboko kwanjye data wazimpaye aruta bose ntawabasha kuzihumunura mu kuboko kwa data jye na data turumwe amen dusome ubuhanuzi bwa Yesaya ariho turangiriza Yesaya ibice mirongo itanu na bibiri n'umurongo wa cumi n'itatu tumanuke ku gice cya mirongo itanu na gatatu Yesaya ibice mirongo itanu na bibiri n'umurongo wa cumi n'itatu dore umugaragu wanjye azakora iby'ubwenge asume abandi azashyirwa hejuru akomere cyane nk'uko benshi bamutangariraga kuko mu maso he hononekaye ntihase n'aho umuntu n'ishusho ye yononekaye ntihise n'iy'abana b'abantu uko niko azaminjagira amahanga menshi abami basumirwa imbere ye kuko bazabona icyo batabwiwe n'icyo batumvise bazakirebe ninde wizeye ibyo twumvise kandi ukuboko k'uwiteka kwahishuriwe nde kuko yakuriye imbere ye nk'ikigejigeji nk'igishyitsi cyumurira mu butaka bwumye ntiyari afite ishusho nziza cyangwa igikundiro ahubwo twamubonaga kandi ubwo twamubonaga yari afite ubwiza bwatuma tumwifuza yarasuzugurwaga akangwa n'abantu yari umunyamubabaro wamenyereye intimba yarasuzugurwaga nk'umuntu abandi bima amaso natwe ntitugure ni ukuri intimba zacu izo yishyizeho imibabaro yacu iyo yikoreye ariko twebweho twamutekereje nk'uwakubiswe n'imana agacumitwa nayo agahitamishwa n'imibabaro nyamara ibicumuro byacu n'ibyo yacumitiwe yashenjaguye gukiranirwa kwacu igihano kiduhesha amahoro cyane kuri we kandi n'ibyimba ye ntiyadukirisha amen Yesu ni we rembo ry'intama tumaze icyumweru cyose kandi n'ubu turacyari muri pasika twakoze kuvuga Yesu cyane
kuvuga icyaguza ndavuga intege nyinshi cyane kuba umuntu ari ese cyazanye Yesu iki Yesu yaje gukora ikibisi umurongo mukuru wa Bibiliya Yohana 3:16 mumfashe mwarimu muri abanyeshuri tuvugane turabuze Yohana 3:16 uko Imana yakunze abari mu isi cyane tugitanga umwana wayo ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahabwe ubugingo buhoraho Yesu yabonwe n'abahanuzi benshi mu isezerano rya kera ariko ndashaka kuvuga ishusho ya Yesu ku musaraba ishusho ya Yesu ku musaraba Yesaya yayibonye mbere y'imyaka 1000 hafi mu 1:5-2:3 ugakomeza bakwita umugaragu w'Uwiteka hano kuri Yesaya 1:5 aboneka ishusho y'umugaragu w'Uwiteka ndashaka kuvuga ishusho ya Yesu ku musaraba ndaza kugaruka kuri iriya rembo yabivuze ryari hano turi muri kaminuza ni kwigisha abantu b'abasomyi n'abakunguza gusoma iwacu twatewe n'umwuka mubi w'abasatuzi n'abahanguzi b'ibinyoma barasabwa kubwira ati umusaraba biranagana urabona agiye ahagura ariko ati Yesu umusaraba biranagana yarabirangije bakita kuma ariko haganaga ibiki umusaraba umuntu akajya ijuru akajya umwuka utanga umwuka w'imana akavuga ati umugore wanjye mwiza namukuye ku musaraba imodoka yanjye nziza nayikuye ku musaraba diplome yanjye masters nayikuye ku musaraba nta diplome ubayo nta mugore ubayo nta mwana ubayo nta modoka ibayo nta itashi ibayo ku musaraba hari umugabo wari kononeka ishusho ye ntiyasaga yari ikwiriye gukundwa wishushanya na diplome ishusho yari yononekaye ngo mu maso ye hari bononekaye abantu bandiko baratuma nyibuka kandi bitemewe ariko ndajya nyibuka namwe barebe ngo mwumve iryo rembo Yesu ni we rembo umusaraba yari afite ishusho yononekaye uyu Yesu tuvuga yabayeho mu bihe bitatu yabayeho mu buhanuzi bw'isezerano rya kera ariko abyawe na Mariya amara imyaka 33 murumva ko yapfuye akenyutse ariko ntiyakenyutse yapfuye mu gihe cye muri iyo myaka 33 yamazemo ibihe bitatu igihe cya mbere yakimazemo imyaka 33 ari muri obscurite muri darkness ataboneka kubavuka abantu baramurebaga ari umuhungu wo kwa Yosefu umushapake bakajya bamusikaga aho ukaba umugabo umubaje abasore bakavuga ngo yitwa Isabeli Mariya ngo ni Yesu mwene Mariya abandi bati nta nubwo ari uwaho gusa ahubwo ni umugabo w'i Nazareti mu bo yahamagaye bamwe bati twabonye Mesiya baravuga ati "Mbega i Nazareti hari icyiza cyabayeho" yabayeho igihe cy'imyaka 33 atazwi asa n'abantu agenda n'abantu akorera akazi nyina na se avoma atasha abaza ari umuntu nk'abandi igihe cya kabiri yabayeho yihuta yaje kuza kumara imyaka 3 atangira minisiteri nk'iyi twakomerejeho yivuga butumwa atangiye rero atangira avuga ubutumwa bwiza bw'abantu turi mwihane ubwami bw'imana burekeye ngo bice hirya atangira guhanga umwana we akora ibitangaza ndagira ngo mbwire abarokore amaze no guhurira mu pasitoriya abantu basigaye baravugiye ariko Yesu aduha imitsima gusa ntibagire uko ari irembo ryawe agahurira abantu 5000 bamukomera amashyi hatarimo abagore n'abana asura abapfuye asura na Saro abantu bati noneho uyu ni ukwiriye kuba umwana arayigukira yirukana abadayimoni no mu basazi agira abantu imbabazi abantu baravuga bati uyu nguyu ni wowe wenyine muri icyo gihe cy'imyaka 3 yagize ibihe byiza byo kwamamara aba popular aba musta niho n'uyu munsi tujya turirimba ngo yewe Yesu waramamaye ngo naho ugeze hose bagukurira ikofe icyo gihe yakoraga imirimo yerekana mu mana kandi ikora ku marangamutima akize indwara asura abapfuye yegera abanyamubabaro agirira neza abashonji abo satani atwaza igitugu abakorera barangije bamukomera amashyi ku munsi wa mashyi yari igeze se ngaho mu gatwiro
kumashaka arasabwira abigishwa ati ndashaka uyu munsi kujya Yerusalemu ndashaka kwiyerekana ntajye gusoza ubuhanuzi bwa Zekariya aramanuka ageze mu nzira kubera abo bose yakoreye neza iyo mbonyeje mubahire ukamwe abana benshi ukamaho twasigagiye ubuhamya bwanyu nanjye njya ndibuka ko namwimbasasi ntabwo tugira nambutse umupaka piyeri nambutse umupaka wa kawunga n'u rwanda ntagira kambabiri nta kabodaboda ejo rero yakagira umuntu umwe bakarangisha n'abarozi bambuka batagira inkweto bagera ku rwanda bakubaka amazu ariko hari ikintu yesu yadukoreye sipesiyali nta wundi ntabatagirira neza ntabadaha amazi ntabadaha amata ntabataha umwana ntabataha umugore ntabataha akazi ntabataha PhD ariko hari ikintu yatanze ajya kuvuga ko iryo rembo ndashaka kubuza iryo rembo icyo gihe yamamaye arangije agiye kwinjira Yerusalemu ngo abantu yagiriye neza basasa imyenda abakire basasa amatapi abakene basasa amashami y'imikindo ngo bose baravuga ngo hosana hosana hanyuje mu izina ry'uwiteka igihe cya gatatu yesu yakimaze mu n'iminsi mike yamaze mu gihe cy'icyitwa igihe cy'imibabaro yamaze icyumweru mu myaka itatu yewe yamaze icyumweru cy'imibabaro najya mubabwire aya magambo ajya kubivuga ngo ni jyewe yavuga byinshi mu cyumweru cy'imibabaro aratangira ahindura amagambo atangira kubwira abigishwa b'amagambo ababwira ngo mbega uburyo nk'umwe gusangira nawe iyi pasika ntarababazwa ariko niba agaragara ngo kandi nzakubita umwungeri wari uzi uzasohora nzakubita umwungeri ntama zisangana simoni wivuze ivuze usa n'amasuku ko kuri aritari ko museka wabona undi ntakubone wanyarwanda wabona mwiza ntakabone mu gikombe cy'igicucu ariko mbese mbona tuba ubungubu mbese muri buze kubyihakana ko mutanze ati cyangwa ni muhumure naho mwabihakana ntabwo ni ngenyine njyewe na data wamuhamagaye turi kumwe nzabana nawe simona ati njyewe uyu munsi wa none ushobora no gupfana nawe ndetse no mu buzima bwe turajyana yesu aramuhinyura ariko mubwira ijambo ry'ukuri nkunda yesu kurenza abandi mu ngeri rwose yesu uyu mu ngeri rwose niwe mushumba mukuru w'itorero akwiriye icyubahiro n'ishimwe wabwira simona ati simona aho urabasha igikombe ngiye kunyweraho wakinyweraho arangije arisubiza aramubwira ngo cyakora uyu munsi ntabwo wakinyweraho ariko ubutaha uzakinyweraho hari abantu bajya bahindura ijambo ry'imana bakavuga ngo ni inkongoro ntabwo ari inkongoro ni igikombe igikombe gisobanura iki igikombe yavugaga cyangwa umushinga w'imana yari yakanye bari mu isi bacu cyangwa igikombe irimo ibihano biduhesha amahoro cyari igikombe cy'imibabaro cyari igikombe cy'ibihano cyari igikombe yagombaga kwiranguza akakimariramo kugira ngo ahinduke irembo uwinjira muri aba bari mu cyaha akiri umushinga w'imana aneshe intimba kandi arokoke n'ubwite yesu abuze amagambo simona arimo turajyana yesu ndamukunda cyane we yavuga imihanda ari y'umwami aramubwira ati genda ati uyu munsi nk'uko itarakura imyaka gatatu utanze ku buhimbi haroroshye ariko mu babo abantu bihakana yesu muri icyo cyumweru cy'umubabaro niho yesu yabuze n'irindi jambo rikomeye kugira ngo aze kugaruka he abwira abigishwa barabwira ngo ndumva agahinda kenshi kanshi ku buryo benda gupfa yashushanyije ishusho ya yesu abwira abigishwa agahinda kenshi n'igihe bashushe inyama biratandukanye ngira ngo ushyire abantu kuri iyo ndirimbo yarayigishije n'umupagani n'umusinzi ngo bashushe inyama ngo yifashe bari inyambaro icyumweru cy'imibabaro cyari gitandukanye n'icyumweru
kwaitu icyo cyuma yo kiri babaho bita igihe cya hostilite igihe cyo guhura n'abamugwa bakoze bana bazi babashije muziba buzubiri ariko umusaraba baravuga ngo eroi eroi ndama sama kitabu kwabandi bati yo ahamagaye Eliya kubabuti kuri cumi naho niyo sinzi yabera hariya kuri kiriya cyumweru cya nyuma ariko umusaraba niho Yesaya yamubonye asanga mu maso ye haromoneka undeba icyuya cyateze kubera kamuze cyane ariko ubundi ntabwo ntabwo yari ikoti rimushire ariko Yesu ajya kuducungura yari yambaye umwambaro wororoka ishusho ye yari yororokanye umubiri we ntiwagiraga isura mu maso ye hari hororokanye yasaga peje ntabwo yari ayasenga yari yarakubitwa yari yaraye imbere y'inkiko yagiye mu nkiko esheshatu inkiko z'idini eshatu n'inkiko za leta ya roma eshatu kandi bamaze gucira urubanza umugabo agahaguruka uwo muntu wamuca kuri aka kabaho ni ukuri sanzwe uyu mugabo nta cyaha cyo kumwicisha kuko uyu waducumuye yari inosa ntabwo ari ibyaha bye nta nubwo ari imyabare ahubwo ibyaha byacu ni byo yishyizeho imyabare yacu niyo bamushenjaguriye ibikomere byacu ni byo yagiye kubona igihano kiduhesha amahoro cyari kuri yaducunguje yaducunguye mu maso ye honore ndagira ngo ntiyame ugatangariza satani wayobesha abeya ajya ngo abenshi ko Yesu yaje ngo turye kurya no kunywa no kwambara no kubaka no gutera imbere ni uburyo bw'imana rusa igirira neza abami n'abeza bakiranutsi n'abakire ariko ku musaraba yaduhaye umuntu wihariye umuntu w'imana musangira abantu bose agakiza kabonetse ku musaraba aba abagore n'abana n'abamusaraba yaba imodoka zinagana ku musaraba bahunze umunani ku musaraba bihobora niho niyigisha ariko mfite imwe nayo itari iyanjye niyo itorero ryawe none ku musaraba biranagana nta binagana ku musaraba hari umugabo wari hagati y'isi n'ijuru ateze amaboko yarimo imbere imisumari miremire ikamba ry'amahwa umutwe inkora yo gukubitwa inka bamukubitaga ibyo totiri biteri ya mbere y'abaroma nibo bantu ba mbere bari bazi guhana ngo zibe bamukubitaga inkora bakurura bakavanaho uruhu n'inkora ya buri wese abamo kandi n'ibyimba ye ni sitirayipe sitirayipe ni ibyimba ariko n'ibyuma byakuyemo inyama bamukubitaga inka bakurura ibintu bikaba bihora basiga ngo kandi iyo n'ibyimba ye ntiyadukirisha icyaha ntabwo rero ku musaraba hanaganaga ikintu kimwe sio mwanamke sio gari sio cheo kumusaraba ntabwo hanaganaga amakoti ntabwo ushubaga hanaganaga kumusaraba hari hamanitse umugabo w'igikara yari aho ngaho ngo agire yishyizeho ibyaha by'abari mu isi abahindi abazungu abirabo abasambanyi n'abajura n'ibisambo n'amabandi yagiye kumusaraba ngo yishyizeho arangira ngo unyizera wese abarirwe abone ubugingo budashira ku musaraba hanaganaga yesu yishyizeho iki ibyaha yishyizeho n'iki intimba muyi masaka umunsi nabwo abantu intimba ntubwirwa abarokore bakize ibyaha ariko bagiye kuzicwa n'intimba yabaye isiraha ntimbo nyinshi muzikomora mu miyoboro sinjya zikurikira sega ndabazi ntarimba nabonye gatesi ndamwibuka gate kutari usaza hajya asaza gatesi ndamwibuka muri gacu baraka ka kantu gato kababaye nanjye
Tumaze iminsi tugushaka Yesu uri suverenite
Kwa sababu nuru inijira na soka
munsi wo bugingo abacere bariye mbanu ariko ngo utarya tawe habugingo afi Yesu ni irembo ntawe reka mbabwire ese abariye ngo njyane aba bana babiri nta bakuze pe muri Luka ibice 23 ashaka ku murongo wa 23 na gatatu kugera ku murongo wa 22 urasanga ibi byakoreye ku musaraba yononekaye ndababwira ibi byo biri gusaba kugira ngo mbabwire irembo aho ryaturutse Yesu ageze ku musaraba amanitswe yamaze amasaha atari make ndashima Imana ntabwo namaze imyaka myinshi ngiriza ubutumwa ariko ntarinze ururimi orijinali kwa bibiliya n'ikigiriki aho ngiriye amahirwe kujya ku ishuri nihatiye cyane kumenya langaje orijinali Yesu ku musaraba yasaga nabi ku buryo ntabwo ari kwemera ko ari umwana w'Imana ntabwo ari kumukunda pe amasa amasaha manini mu gihano cyacu umubiri we wari wahombanye amaso yari yapfumuye ukagira ngo ngira barakorera ibinagana ku musaraba amaso n'amazi yamushizemo abaganga bari aho umunsi umuntu wagize adini kubera amaso yatokaga mu mutwe muri rya kamba yashokaga mu bwanwa kandi Yesu yari umuyuda ntabwo bogosha ku bwanwa ubwanwa bwayo bwafatwamo amara yari mubi bari aho ku isishi ibibyimba ye yari yataye foru kandi wari kumwizera niyo mpamvu ijambo ry'umusaraba kuba rimbuka ari urupfu ageze ku masaha ya nyuma kandi yari yambaye ubusa nakanya mfite ngo mbabwire hano nari nasubiye abantu wabandi nasubiye muzindi ushaka icyo bisobanura abandi abami ba kera ntabwo bari basi ko ari umushora kuba umwami wakorwa n'isoko kuko abandi bami bari abanyacyubahiro barinzwe ariko Yesu we yari umwami utagira icyubahiro ariko igitangaje abo bami umunsi Yesu apfa barahamije ngo ni ukuri uyu ni umwana w'Imana icyo batabwiwe baracyumvise bakirebesha amaso Yesu ku musaraba ahageze muri wa munota wa nyuma mubi hari ibintu bibiri byamubayeho muri Luka 23 mu masaha ya nyuma hari ibintu bibiri nubwo ari bibiri ndavuga bibiri kugira ngo mwumve irembo rihereye aho ryaturutse Yesu bamucumise avuze ngo Elowe data ni iki kikunekesheje Imana yari ihinduye umugongo amaze kwambara ibyaha byo bari ku isi byose Imana ntabwo yemeye icyaha n'igisagara yabaho si yikwihanganiye kuko yari ahindutse icyaha kandi atari umunyabyaha Imana ituru na fasi ireba hariya Yesu aragororoka asaba isengesho ryo muri Zaburi ya 25 aravuga ngo data data ni iki kikunekesheje akibara kumugacu igisambo yari hagati y'abagome babiri kimwe kiramubwira ngo nturi kirisito nturi kirisito niyo mpamvu ndatangiye mbabwira ngo ku musaraba nta modoka inaganayo hanaganagayo Yesu upfira abanyabyaha ngo kiramubwira ngo igihe uvane ku musaraba natwe uturokore tukwizere kuri Yesu uyu ni uburyo uyu masoko yamubwira ati ngo Yesu araceceka yamusubiza ngo ikiburyo nacyo cyabaye kitariko turi mu rubanza rumwe n'uyu mugabo iyo mara twebwe turi abanyabyaha turi inkozi z'ikibi dukwiriye gupfa kuko twarahemutse bari ba burigan ba banini ba me arme bagenda bakaviyora abagore bagatwara amafaranga bakica abantu nibo bari kumwe na Yesu dukwiriye gupfa dukwiriye guhanwa dukwiriye kubabwa kuko urupfu n'umusaraba wari ubwo bagome ariko
chisabo chabango ariko uyu mugabo turi kumwe we nta cyaha yakoze warangije arayimukira kandi ari muri Subari abwira Yesu ajya ngo mubi cyaba barambwira ati data nzi kuzaza mu bwami bwawe njye ndasira ibyaha byanjye ndabikurenguriye gupfa ariko wowe umukiranutsi cyari gisambo cyageraga mu rusengero kikuba ubutumwa kikagenda kidakije cyabwiwe n'iki ko Yesu azaza cyangwa wamaze kuzagaruka mu bwami bwawe njye ndi umunyabyaha da nugaruka mu bwami bwawe uzajye gutegereza ibyaha byawe ngo Yesu yishimira mu mwuka ku musaraba barabaho amina uyu munsi turabana muri paradiso y'Imana yabaye irembo ry'ibisambo ku musaraba yaciye irembo w'umwizera wese haleluya Icaka ashoje wabagishyitse abahungu kwishima kwishi wisi ati nasomye muri rukaraba wisi yose le monde entier turutse ku bintu byabaye Mozambique agahinda karanga niba ku musaraba binagana haje ibyiza zikwiriye gutwarwa n'ibyiza yarabuye ku musaraba ntabwo byari bikwiriye gutwarwa amazi ngo igishyitsi gitigise haboneka ibintu bikomeye ngo icyo gishyitsi kiyatigita habaho n'umwishima mwinshi ngo habaho umwiya kabiri warangije Yesu waravuga ngo aho yarari hari abavuze ngo barakabije ntabwo bakabije n'ukuri ntawe gukubita kuva mu museke yafashwe saa munani mu nkoko za mbere niho bamufashe aho rwa n'abagoma babikombe bazi torotire bamukubise kuva saa munani yagiye gucikana nyuma wibaze ibibazo mu masaha ya saa tatu bamukurubana bamuhemba nta cyaha yakoze ngo ari kuri wa musaraba ngo avuga ijambo rikomeye ngo abwira Imana arababwira data mu maboko yawe niho nshyize ubugingo bwanjye yari yaravuze muri Yohana 10 n'umurongo wa 10 akavuga ngo mfite uburenganzira bwo gutanga ubugingo ariko mfite n'uburenganzira bwo kubwisubiza Yesu yapfuye ku bushake hano kuduha ubugingo niyo mpamvu yapfuye akazuka akabwisubiza ngo mu maboko yawe niho nshyize ubugingo bwawe ngo aracika akimara gucikara dore ikintu cyabaye mu rusengero ngo harusika baravuga ngo ni umwenda mu kinyarwanda ariko mu cyongereza ni kate ni inyubako bari barubatse ikomeye ntabwo ari rito ni inyubako yari iremereye bari barasize urusengero rwari n'ibice bitatu igice cy'abatambyi bera hera hera cyane igice cy'abisirayeli natwe abanyamahanga abandi yesu bavuga ngo haba nafata ibyo kurya ngo bihe imbwa ngo twitwaga imbwa nta mana twagiraga nta masezerano y'imana ya isirayeli twagiraga turi kwa ice abisirayeli bari hagati ko turi kure ngo ni uko akiba mu bugingo bwanjye mu maboko yawe ngo yakate cyari guta ngo kirataruka kiba hasi kijya hejuru kirashwanyuka kimwe kigwa ikindi kigwa abatambyi bari bahari bari bari bagiye kubona babona abanyamahanga babona abisirayeli babona abandi babona abasura bose babonye ahera babababatiye baba we akazi kacu karangiye igitambo kiremewe umutambyi muzima arabonetse Yesu abaye irembo ihamba n'abana ihamba cyabaye kubusa noneho mbonye inzira y'ijuru uri gukwezwa n'amaraso ya Yesu maze tukaririmba iza kera igorogota igorogota niho Yesu yababarijwe igorogota igorogota niho naherewe amahoro uwo munsi igitambo ibitambo n'amaturo byatangwaga kujya mu muntu ababaye ingwe biba birarangiye Yesu ababaye igitambo Yesu ababaye ituro ry'ishimwe Yesu abatuye
akora yo mpango kangwa waje dusabira kuma ara ndi kora mu basubuko duwa ariko yese yicha rwanda ni ba da ari kutima afite kimano data ndi basubuko ni abantu yanshimanze wabushimanze ukitanza ki samuzi manzi nibe yabashimude ni ho ari tsamase ya mwizera bari mu kibanza ce yende ho masina ayo kida data ko yako babarine abari bona pfiriye abari bona bandiwe aho ari buto kimana asabi itorero niyo mpamvu tubesha sata sikunga maoko sikunga imbaraga sikunga ibisubizo Chimana, biting Paolo, in the way Shamakunari, Hamdago, Mission Braymara, Fitu Murugia, Fitu Murugia, Mukura Tabi, Kari Toku, Yasu, Mokue, Nikomuni Shinya, Uganda, Sidi Puye, Genayesu, Tume, Kanyakova, and a Satania, which I Bapaye, a Sakapu. Yes.
abari muri usobjese yo mpamvu yaje mu kirubazo igihugu kigiye mu ijuru gitungu nakubwira tisire perezida uw'akarere uw'umutuku ese nisha mwagize ngo mvuganira itorero rya Kicukiro ndivuganira mu nzego z'ubuyobozi kuko ari cyo nshinzwe itorero ariko ku ishuri imbere y'imana dufite ubuvugizi yesu kirisito mukuru waratanze umurembo gihamya kandi abinjiye muri bo bafite ubugingo ndetse bwinshi agira ngo bakubuze umukuru basa umuko yagwa na korona akagwa ntibikabe ariko yesu ntaba basa umuko yaroba akayinyagira na manweri yaroba akayinyagira ariko uriya mutara kandi ntizagiye ntiziyoba upfa kugenda mu ntambwe ya yesu kandi ukumva n'ijwi ya yesu yesu niwe rembo kandi abikoze habonetse inzira nziza ijya mu ijuru havamo kandi umwizera wese batari gukaba ahambwe ku bugingo bwawe ndagira ngo umuntu wumva yakurikije